Buriya rero iyo amagambo yerekeye intambara avuzwe n'umwe mu bantu wenda bahoze ku rugamba aritonderwa. Ariko nanone iyo ayo magambo akusanyijwe kandi agashyirwa ahagaragara n'umusesenguzi ukurikirana umutekano wo muri Afurika yo hagati n'amajyepfo, abashobora kurenga noneho kuba ubuhamya bw'umuntu umwe maze agahinduka amakuru asaba ko abahuza ndetse n'abagenzura amasezerano y'amahoro bayasesengura bitonze. Ibi rero ni nabyo byabaye ku buhamya Yale Ford yashyize ahagaragara kuri uyu wa 14 ndetse no ku wa 15 Kanama 2025. Ford uyu ngiye kugarukaho ni umusesenguzi w'amakuru aboneka mu buryo bufunguye cyangwa se open source intelligence analyst. Uyu akorera Critical Threats Project, akaba akurikirana by'umwihariko impinduka z'umutekano na politiki muri Afurika yo hagati ndetse no muri Afurika y'amajyepfo. Yavuze ko ubwo yasuraga ikigo cya Mutobo ngo yagiranye ikiganiro kirambuye n'umwe mu bahoze mu mutwe w'abajenosideri wa Fdlr, ariko kandi abarizwa mu mutwe udasanzwe uzwi nka CRAP. Uwo mugabo wavukiye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo mu mwaka w'1996 ngo yari afite ipeti rya kaporari kandi yavuye muri Fdlr ku bushake bwe maze asubira mu gihugu cy'u Rwanda mu mpeshyi y'uyu mwaka w'2026. Ubuhamya bwa Yale Ford yabwanditse ariko nanone ashingiye ku byo yaganiriye n'uwo wahoze mu mitwe y'abajenosideri. Uwo wahoze ari umurwanyi wa Fdlr yahawe intwaro n'amafaranga ndetse gahabwa n'ibindi byose akenewe bikozwe n'abasirikare bakuru ba FARDC, ko kandi abarwanyi bamwe ngo bajyanwa i Kinshasa kwigishwa gukoresha indege zitagira abapilote drone, kandi ko intego yabo ngo niyo gutera igihugu cy'u Rwanda. Ibyo ni ibyo uyu musesenguzi yagiranyeho ikiganiro n'uyu wahoze muri uwo mutwe w'abajenosideri. Abajijwe niba Fdlr izubahiriza gahunda nshya yo gushyira intwaro hasi kuva muri Congo, ibi rwose akaba yarabisubije aseka cyane ndetse akaba yarabanje kureba mu maso uyu mwanditsi, ndavuga uyu musesenguzi Ford, maze abimubwira rwose adashidikanya ati barababeshya. Twebwe gahunda zacu uko babitubwiye ndetse n'ibyo dufite mu mitima yacu, ubwo ndagaruka kuri bagenzi banjye bakiri mu mashyamba, n'uko urwana kugera ku muntu wa nyuma. Aya magambo yatangajwe mu gihe itsinda mpuzamahanga ry'ibihugu ndetse n'imiryango bikurikiranira hafi akarere k'ibiyaga bigari ICG, ibi ni ibihugu bitandukanye byo ku mugabane w'Uburayi, Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Canada, aba bari bamaze gusaba ko Kinshasa igaragaza mu buryo bufatika gahunda ya nyayo yo gusenya ubushobozi bwa Fdlr. Icyakora cyo tugomba kubanza kubisobanura neza. Ubu ni ubuhamya bw'umwe mu bahoze muri uwo mutwe wa Fdlr nk'uko bwanditswe na Yale Ford, ntabwo ari umwanzuro w'urukiko cyangwa se wenda raporo y'iperereza ryigenga. Amazina ya bamwe mu bantu uwo murwanyi yavuze nayo nyine ntiyatangajwe mu buryo bwuzuye, ariko nanone burimo amakuru ashobora kugira ingaruka ku buryo protokole yasinywe hagati ya leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo na Fdlr, uko byose byazakurikiranwa. Ndavuga ko ibyo uyu wahoze muri Fdlr yatangarije uyu Yale Ford ni bimwe mu byo twakifashisha dusesengura cyangwa se tugaragaza, yewe rero tunarebera hamwe icyo twakwitega ku masezerano ya Fdlr na Tshisekedi. Mbere y'uko Yale Ford atangaza ubuhamya burambuye, ICG yari yashyize ahagaragara itangazo ryerekeye protokole yo kwambura intwaro, gusezerera ndetse no gushyira mu bigo abarwanyi ba Fdlr foka. ICG ihuriwemo n'ibihugu birimo Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ububiligi, Canada, Denmark, umuryango w'ubumwe bw'Uburayi muri rusange, Abafaransa, Ubudage, Ubuholandi, Swede, Ubusuwisi n'Ubwongereza. Iri tsinda rikaba riyobowe ubu ngubu n'Ubufaransa.
Ni mu itangazo ryayo ICG yavuze ko yakiriye neza amakuru guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo yatangaje kuwa 28 Nyakanga 2026 avuga ko igice cya Fdlr cyemeye kandi kigashyira umukono kuri protokole yo kwamburwa intwaro, gusezererwa ndetse no gushyirwa mu bigo. Ariko iri tsinda ntiryafashe iyo nyandiko nk'igisubizo cyuzuye cyangwa se kirambye, ryahamagariye ahubwo ubutegetsi bwa Kinshasa kwihutira gutegura gahunda y'ibikorwa n'ingengabihe ishoboka yo gusenya mu buryo bufatika ubushobozi bwa Fdlr. Iri tsinda ryavuze ko ibyo bigomba kubahiriza inshingano zibarizwa muri CONOPS yo kwa 31 Ukwakira umwaka 2024 ndetse no mu masezerano ya Washington yo kwa 27 Kamena 2025. ICG yasabye kandi guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo gusobanura uburyo abakekwaho ibyaha no kuvuga basize bahekuye u Rwanda muri jenoside yakorewe Abatutsi 94 uko batazakingirwa ikibaba ndetse nuko bazashyirwa muri gahunda yo kubageza imbere y'ubutabera ndetse no gukorana na MONUSCO nk'umufatanyabikorwa w'ingenzi mu gushyira mu bikorwa izo gahunda. Nta gushidikanya kwari guhari kundi, ndavuga mu bijyanye n'umurongo iryo tsinda ry'abo mu burengerazuba bw'isi bafashe. ICG yavuze ko kuba FARDC na Fdlr bari hamwe mu birindiro cyangwa se wenda bakaba bakorana mu bikorwa bya gisirikare ko binyuranyije mu buryo bw'ibanze n'ibyo impande zombi zemeranyijeho mu masezerano ya Washington. Ni muri icyo gihe kandi Yale Ford akaba yaratangaje ko yavuganye n'umuntu wahoze muri uwo mutwe wa Fdlr akamubwira ko imikoranire hagati ya Fdlr n'abasirikare ba Congo katari inkuru yumviye kure ahubwo ko yabibayemo we ubwe. Ni kuwa 15 Kanama 2026 Yale Ford yashyize ahagaragara urukurikirane rw'ubutumwa 16 ku rubuga rwa X asobanura mu buryo burambuye ibyo yabonye n'ibyo yumvise mu ruzinduko rwe mu gihugu cy'u Rwanda. Yavuze ko yabanje kujya mu byumba bibiri by'amashuri birimo abana, icyumba kimwe ngo cyarimo abana bari munsi y'imyaka 3, ni mu gihe ikindi cyarimo abafite hagati y'imyaka 3 ndetse n'imyaka 5. Abo bana ngo baririmbaga indirimbo kandi banakurikira amasomo yabo. Nyuma ngo berekeje noneho ahantu hamaze igihe kirekire hakorerwa ibikorwa bitandukanye ariko nanone ngo hameze nka PVO. Ngo hari abagabo benshi cyane, hari abagabo babiri bakuze. Ford yavuze ko bashobora kuba ngo bari bafite imyaka nka 60 cyangwa se wenda banayirengeje. Ngo bari bicaye barebana bapfukamishije amavi yabo hasi bakora umwitozo wo kwandika. Abashyitsi ngo bicaye mu buryo bwa gakondo, bicara mu mbuga, maze ng'abantu nibura 100 ahanini abagabo n'abagore bake ngo bateranira imbere yabo kugira ngo batange ubuhamya bwabo bw'ibyo banyuzemo mu mashyamba atandukanye yo muri DRC. Ford akavuga ko yatangiye abaza ibibazo bifitanye isano n'intambara yo muri Congo. Ni muri abo kandi bavuganye nawe ngo harimo n'uwahoze mu mutwe wa VDP Wazalendo uvuga neza cyane ururimi rw'ikinyarwanda kandi ngo yari afite ipeti rya kapiteni. Uwo mugabo ngo yasobanuye ko yahawe iryo peti nyuma yo gukora igikorwa cyo kugerageza ubushobozi bwe abugaragariza abayobozi ba FARDC ndetse na Fdlr na Wazalendo, maze ngicyo gihe biza kurangira bamuhaye iryo peti bamushimira ko yari yabashije kuyobora abagabo 5 bose mu bikorwa by'imirwano. Ni mu gihe uwo wahoze muri Wazalendo yabazwaga, bamwe mu bari aho ngaho ngo batangiye gusunika ndetse no gushishikariza undi mugabo wari ku ruhande rw'ibumoso bamusunikira mu ruziga ngari uza gutanga ubuhamya, na cyane ko bamwizeraga kandi banamufata nk'umwe mu bari bakomeye mu gisirikare cya Fdlr. Uwo rero niwe wahoze mu mutwe udasanzwe wa Fdlr crap. Yarahagurutse maze ngo yemera gutanga ubuhamya ajya hagati mu ruziga. Uwo wahoze muri crap ngo yari afite ipeti rya corporal, ariko Ford yavuze ko uko yari ateye, imyitwarire ye, uburyo yasobanuraga ibintu n'ubumenyi yari afite ku duce twabereyemo imirwano ngo byagaragazaga ko yari umwe mu bari bamenyereye neza cyane rwose urugamba. Yari mugufi ariko nanone ngafite umubiri mugari n'intugu zikomeye.
ngo yagaragazaga ubumenyi bukabije cyane ku rugamba, kandi icyo gihe ubwo yajyaga gutanga ubwo buhamya ngo yahagaze yemye areba abayobozi mu maso. Ahagaze yemye rero ngo igituza cye cyari imbere, amaboko ayashyize inyuma, amaso ayerekeje imbere. Ni mu gihe yavugaga. Yabwiye abari bamuteze amatwi ko yavukiye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo muri 1994. Ni muri 1996 mu mbabarire, ndabona ariko Yale Ford yabyanditse. Si ibyo gusa rero ngo yakurikiranyije imirwano ikomeye cyane, akavuga ko yanagize uruhare mu mirwano itandukanye kuva mu mwaka wa 2022, asobanura aho umutwe we wakoreraga nuko wagiye wimuka uko urugamba rwahindukaga umunsi ku wundi. Yavuze ko igihe umutwe yari arimo wirukanwaga Isake agasubira mu bice bya Bashari Mukoto, aho ni muri teritwari ya Masisi, ibyo ngo byabaye mu gihe 2023 nk'uko yabisobanuye, ngo bari bakomeje gufata ibice byo mu majyepfo ya Kivu y'Amajyaruguru mu mpera z'umwaka wa 2024. Yasobanuye amakimbirane yabaye hagati ya Fdlr na FARDC mu mpera z'umwaka wa 2024, igihe ingabo za Congo zari ku gitutu cyo gushyira mu bikorwa gahunda ya CONOPS, cyangwa se mu rurimi rw'icyongereza ni concept of operations. Uwo wahoze muri Fdlr yabwiye Ford ko yarazi ku giti cye ko bamwe mu basirikare bakuru ba FARDC ko bakorana n'umutwe wa Fdlr. Ni mu bo yavuze icyo gihe ngo barimo uwahoze ari guverineri wa gisirikare muri Kivu y'Amajyaruguru General Peter Chirimwami Kuba. Yemeje ko yari ahari igihe Chirimwami ngo yaraswaga. Uwo mugabo yavuze ko igihe FARDC yoherezaga intwaro n'amafaranga ngo bajye kubifatira muri Pinga, ngo yagaragaje ko yari ababajwe cyane nuko nk'uko we yabivuze ngo abayobozi bafashe ayo mafaranga bakayagumana cyangwa se ntihagire n'icyo bafasha abasirikare bato, ngo ntabwo bigeze rwose bayageza ku barwanyi bato bari bategereje ayo mafaranga, kandi yaraturutse ibukuru kwa Tshisekedi. Yanavuze amazina ya bamwe mu basirikare ba FARDC yakoranye nabo. Ford ntiyatangaje amazina yabo yose, ariko yavuze ko umwe muri abo ngo yari afite izina ry'akabyiniriro risobanura bwana ntambara cyangwa se umuyobozi w'intambara. Uwo wahoze muri CRAP yanavuze umunyepolitiki wo muri Fdlr witwa Fdlr, ariko Ford niyibutse cyangwa se ngo atangaze izina rye ryuzuye. Uwo muntu ngo yari yaragerageje kwiyamamariza kuba umudepite i Goma, kandi nyamara ari umwe mu bahoze muri za Fdlr. Ibi rero ni ibirego byatangajwe n'uwo nyine wahoze mu barwanyi ba Fdlr. Ford ntiyashyize ahagaragara inyandiko zishobora kuba zakurikira iyi nkuru, cyangwa se wenda ngo zigaragaze izo ntwaro, umubare wazo n'amafaranga bahaye abo barwanyi. Ntabwo Ford kandi yanagaragaje amafoto cyangwa se wenda ubundi buhamya bushobora nyine gukomeza gutuma aya makuru noneho ashyirwa ahagaragara, ndetse n'amahanga noneho akayizera, na cyane ko noneho uyu wakoresheje interview n'umwe mu basesenguzi mpuzamahanga wakwizerwa n'impande zitandukanye, yewe rero n'abafata imyanzuro. Ariko biramutse bigenzuwe kandi bikemezwa, byaba bishimangira ibirego by'uko Fdlr itakiri umutwe noneho ukora ukwayo gusa, ahubwo uyu ni umutwe nk'uko byashimangiwe na Sebarundi na Tshisekedi, witeguye kwifatanya n'ibyo bihugu mu kuza guhubanganya umutekano w'igihugu cy'u Rwanda. Kimwe mu bice bikomeye cyane by'ubu buhamya ni ikijyanye n'amahugurwa ya drone. Uwo mugabo yavuze ko hari igihe yajyanywe mu bice bitandukanye by'i Kinshasa, ahabarizwa ibirindiro by'ingabo zirwanira mu kirere za FARDC, aho yagiye kwigishwa gukoresha indege zitagira abapilote. Yasobanuye ko ayo mahugurwa yahabwaga gusa abantu batari barize cyangwa se bafatwaga nk'abafite ubushobozi bwo kumva ndetse no gukoresha iryo koranabuhanga rigezweho mu gisirikare cya none. Yavuze ko abantu benshi bo mu mitwe yitwaje intwaro n'abasirikare bo mu nzego zemewe ngo baturutse mu bice bitandukanye bya Congo bari baragiye i Kinshasa kwigishwa gukoresha drone. Ni mu bo yavuze ko bitabiriye ayo mahugurwa harimo n'abo mu mutwe urinda perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo GR cyangwa se Republican Guard, ubwo nabajepe nyine ba Tshisekedi.
uwari kapiteni wo muri VDP Wazalendo nawe yavuze ko yahuguwe mu ikoreshwa rya drone, ariko Ford amubashije ubwoko bwa drone yigishijwe gukoresha, uyu ntiyabashije kubyibuka neza, yavuze gusa izina cyangwa se nimero yayo yarimo umubare wa 4. N'ubundi nta nyandiko y'ayo mahugurwa yatanzwe cyangwa se ngo igaragazwe muri ubu butumwa cyangwa se muri aya makuru yashyizwe hanze n'uyu musesenguzi Yale Ford. Ntabwo kandi Ford yavuze aho yabereye i Kinshasa, ndavuga ayo masomo cyangwa se ayo mahugurwa abayatanze cyangwa se igihe cya nyacyo uwo murwanyi yagiriyeyo, ariko iki kirego kiramutse n'ubundi kigenzuwe neza cyaba kigaragaza urwego rw'imikoranire kuri ubu ngubu rwa Fdlr ndetse na Tshisekedi aho rugeze, dore ko noneho byaba bimaze kurenga cyane ibyo twatekerezaga. Niba bano bagize umutwe wa Fdlr kuri ubu ngubu barimo kwerekeza i Kinshasa kujya kwigishwa ikoranabuhanga rigezweho rya gisirikare. Ford yabajije uwo wahoze muri CRAP niba Fdlr ifite uruhare rukomeye cyane mu bikorwa by'ihuriro ry'ingabo za Kinshasa, maze igisubizo cye kiza rwose ari kigufi cyane ariko gishimangira ibyo dusanzwe tuzi. Yasubije uyu mugabo ati Fdlr ni Congo. Ford yavuze ko inshuti ye yahinduraga hagati y'icyongereza n'ikinyarwanda, ngo yamusobanuriye ko uwo murwanyi yakoresheje n'indimi mvugo yumvikanisha ko ikibazo Ford yaramubajije ngo cyamutangaje cyane kubera ko yagakwiriye kuba bizi. Nk'uko uyu musesenguzi yabisobanuye, uwo murwanyi ngo yasaga n'uvuga ati icyo ni ikibazo bwoko ki umbajije mu by'ukuri? Ninde utazi Fdlr icyo ari cyo? Ninde utazi ko twebwe dukorana na Tshisekedi? Yabonaga uruhare rwa Fdlr mu ihuriro rya Kinshasa nk'ikintu gisanzwe kandi kizwi cyane na buri wese, bityo rero ko nta wagakwiriye kuba amuza imbere amubaza niba Fdlr ikorana na Tshisekedi cyangwa se nibikorana na FARDC, ku buryo rero atanumva impamvu yabazwa ikibazo nk'icyo ngicyo uyu wahoze muri Fdlr yise ikibazo cy'amafuti. Uwo mugabo yavuze ko Fdlr ari zo ngabo zikomeye cyane kandi ngo nta zindi ngabo zimeze nkazo mu burasirazuba bwa Congo. Yemeje ko n'ingabo z'u Burundi ngo zabubahiraga kandi zikabashyira imbere zikanabakomera amashyi, ni mu gihe ngo babaga bageze ku rugamba iteka ryose ngo nibo bajyaga imbere, ni mu gihe abandi bose bakurikiragaho. Aya magambo ni imyumvire nyine y'uwo muntu wabaye muri uwo mutwe wa Fdlr. Nta gipimo cyigenga Ford yatangaje kigaragaza ko Fdlr irusha ubushobozi umutwe wose urimo kubarizwa ku ruhande rwa leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ariko kandi iyo tuvuga uruhande rwa leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, mwibutsa ko tuba tuvuga abajenosideri, tukavuga ingabo z'u Burundi, tukavuga Wazalendo, tukavuga imitwe itandukanye irimo za mayimayi, tukavuga abacanco ndetse n'igisirikare cya leta ubwacyo. Ariko amagambo ye agaragaza uko abarwanyi bayo bashobora kuba biyumva nyine ni mu gihe bari mu mirwano n'uruhande rwa M23. Ford yabajije uwo mugabo niba umutwe yari arimo cyangwa se Fdlr muri rusange yifuza gutera igihugu cy'u Rwanda. Igisubizo cye n'ubundi cyari cyeruye. Yavuze ko intego yabo ngo ni ukugaba ibitero ku gihugu cy'u Rwanda mu buryo butaziguye. Yemeje ko mu mpera z'umwaka wa 2024 guverinoma ya Congo ngo yabasabye kuza i Goma kugira ngo barwane, ngo banabwiwe ko nyuma ko bazafashwa kugera mu gihugu cy'u Rwanda bagakuraho ubutegetsi. Iki ni kimwe mu birego bikomeye cyane biri muri ubu buhamya, kuko gihuza ibikorwa bya Fdlr ku rugamba rwo muri Congo n'umugambi wo kwinjira ku butaka bw'igihugu cy'u Rwanda. Impungenge mu bihe bitandukanye u Rwanda rwakunze kugaragariza amahanga. U Rwanda rumaze igihe ruvuga ko kuba Fdlr iri muri DRC katari ikibazo cya politiki gisanzwe, ahubwo ko ari ikibazo kibangamiye umutekano warwo. Kinshasa yo yagiye ivuga ko u Rwanda rukoresha Fdlr nk'urwitwazo kugira ngo u Rwanda rukomeze kugira uruhare mu bikomeje kubera muri Congo.
Ubuhamya bw'uyu wahoze muri CRAP ntibuhagije bwonyine, ariko kandi mu bihe bitandukanye twagiye tubona ubuhamya butandukanye bw'abandi bahoze muri uwo mutwe. Twagiye tunibonera raporo zitandukanye zashyizwe hanze, hakaniyongeraho noneho n'amagambo yagiye atangazwa n'abayobozi batandukanye ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo barimo na Tshisekedi, bose bashimangira ubu bufatanye. Ford yabajije niba kuba Fdlr iri mu duce AFC M23 igenzura bitabuza FARDC kuyigabaho ibitero. Uwo mugabo ntiyatanze igisubizo kirambuye, yashatse kugaragaza ko ikibazo kidafite ishingiro, maze mu gusubiza aragira ati FARDC nishobora kuba ahantu na hamwe tutari kumwe twebwe. Aha naho yavugaga ubunararibonye bwe, agaragaza ko byanze bikunze ibirego by'uko Kinshasa yemeza ko Fdlr ibarizwa mu bice Fdlr M23 igenzura katari byo, dore ko uyu yashimangiraga ko bo bajyana na FARDC. Ford yageze ku ngingo yari yagarutseho mu butumwa bwe bwo kwa 14 Kanama, ni gahunda nshya yo kwambura intwaro abajenosideri ba Fdlr. Yabajije uwo wahoze muri CRAP niba yemera ko iyo gahunda izashyirwa mu bikorwa. Uwo murwanyi yavuze ko abasirikare bahora babivugira kuri za radio mu bihe bitandukanye. Aya magambo agaragaza ko kubwe gutangaza Fdlr ko igiye gushyira intwaro hasi katari inkuru nshya. Yabonaga ayo matangazo nk'ibintu bivugwa kenshi, ariko nyine bigahinduka amagambo avugirwa kuri za radio cyangwa se wenda mu nyandiko, ariko kandi ko kwisenya bitazigera bibaho. Ford yamubajije mu buryo butaziguye niba yemera ko Fdlr izarambika intwaro hasi ikava muri Kongo nk'uko ivuga ko izabikora, maze uwo mugabo areba buri wese wari umubajije mu maso, arakwenkwenuka, araseka rwose agwa hasi. Nyuma yo guseka ngo yaragize ati Fdlr twebwe ntabwo tujya tubeshya, ntabwo tuzigera rwose tuva ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ntabwo tuzigera dushyira intwaro hasi. Twebwe tuzarwana kugera ku muntu wa nyuma, niyo ntego yacu dufite muri Kongo, bose barabizi. Aya magambo ntabwo ari itangazo kuri ubu ngubu twavuga ko ari rishya riturutse muri Fdlr. Inshuro zose twagiye tubyiyumvira ku maradiyo atandukanye harimo na za BBC, babitangaza bavuga ko bazarwana kugera ku muntu wa nyuma, ndetse ko bazaza mu gihugu cy'u Rwanda bitwaje intwaro bagakuraho ubutegetsi. Aya magambo atangajwe mu gihe ICG yari imaze gusaba gahunda y'ibikorwa n'ingengabihe izatuma ikibazo cya Fdlr gikemuka mu buryo bwa burundu. Hanyuma rero ahangaha tukibaza tuti ese protokole yasinywe n'igice cya Fdlr yaba ifite ubushobozi bwo gutegeka imitwe n'abarwanyi bose bari mu mashyamba koko kurambika intwaro zabo hasi? Ford yabajije uwo wahoze muri Fdlr ibijyanye n'ingengabitekerezo ya jenoside. Yavuze ko yashakaga kumenya niba iyo ngengabitekerezo ikiriho, niba igikomeje gukwirakwizwa, kandi se niba inagira uruhare mu mikorere y'ingabo cyangwa se guverinoma ya Kongo. Yashakaga kugenzura ibivugwa n'abemeza ko ikibazo cyayo cyasigaye cyane mu mateka. Uwo murwanyi yamubwiye ko ingengabitekerezo ko yakwirakwiriye cyane mu ngabo ndetse no muri guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Yemeye ko igihe hari ibikorwa bitandukanye byo muri Fdlr ngo kenshi n'ubundi iyo ngengabitekerezo ishyirwa imbere. Yemeye ko igihe yari muri Fdlr ko yashakaga kwica abatutsi ndetse no kuza mu gihugu cy'u Rwanda ngo kurangiza imigambi basize batarangije. Yavuze ko yari yarigishijwe ko abatutsi babirukanye abo ku ruhande rwe, ngo birukanye abo ku ruhande rwe mu gihugu cy'u Rwanda ni mu buryo butarimo ngo butabera, kandi ko ngo bakomeje kubahigisha uruhindo muri Kongo. Aya ni amagambo akomeye cyane yavuzwe n'uyu murwanyi, ni nayo mpamvu nyine misemo kongera kuyasubiramo nk'uko uyu musesenguzi yabyanditse. Inshuti ya Ford yamufashaga nyine gusemura, yo yamubwiye ko ibyo undi muntu wahoze mu barwanyi ba Fdlr bahuriye imutobo umwaka ushize yamubwiye n'ubundi ko 100% bishimangira ibyo uyu nguyu yari yongeye gusubiramo. Uwo muntu wasemuriraga Yale Ford atigeze atangaza uwo yari we cyangwa se imyirondoro ye, niba yari umugabo cyangwa se umugore, ngo yabwiye uyu Ford ko uwo muntu bari mu kigero kimwe, ngo yamubwiye mu buryo butuje ko amezi make cyane mbere yaho ko bari kumwica.
Ibi rero bikagaragaza ko gusezerera umuntu mu gisirikare ko bitarangirira gusa mu kumwaka imbunda, ahubwo ko haba hakenewe no gukuraho inyigisho z'urwango, kubaka imyumvire mishya ndetse no gufasha umuntu kongera kubona abo yari yarigishijwe kwanga n'abantu bari basangiye igihugu, ndetse akumva neza 100% ko bashobora kubana mu mahoro. Ford akaba yarakomeje agaragaza ko ibyavuzwe n'abarwanyi ba Fdlr ko bishimangira iteka ryose ibirego byagiye bitangazwa n'igihugu cy'u Rwanda mu bihe bitandukanye. Ford yavuze ko hari impamvu zikomeye cyane zituma bamwe mu barwanyi ba Fdlr baguma mu mashyamba yo muri Congo, ari nayo mpamvu babajije uwo mugabo icyatumye ahitamo kuva ku rugamba. Asobanura ko yararambiwe intambara zo mu mashyamba, guhora yimuka ava ku birindiro bimwe ajya mu bindi, ndetse no kuba hadafite ituze. Ariko ngo yashakaga kuva muri Fdlr azi ko abayobozi bamwica baramutse bamenye ko nyine yavuye muri uwo mutwe, cyangwa se bamenye umugambi we. Yari afite inshuti ye yahoze muri uwo mutwe, ngimubwira ko ashobora kwishyikiriza inzego zabimufashamo, ubwo ni MONUSCO nyine, akaba yakitahira mu gihugu cy'u Rwanda. Ford yavuze ko bamenye ko abantu basezeye muri Fdlr bagataha mu gihugu cy'u Rwanda bakunze guhamagarira inshuti zabo zasigaye muri Congo, bakazishishikariza gutaha mu mahoro maze zikava mu mashyamba. Uwo murwanyi ngo yashishikarije abarwanyi be bahoze muri Fdlr nabo gutaha bagasanga bagenzi babo barimo kubaka igihugu cyabo mu gihugu cy'u Rwanda. Uwo murwanyi kandi we akaba yarishyikirije MONUSCO, yamugejeje kuri 23 mu bice bya Masisi. Icyo gihe ngo bamwambuye intwaro bamujyana i Goma, aho baje kumugeza mu gihugu cy'u Rwanda. Ni nyuma yaho akaba yaragejejwe i Mutobo. Yavuze ko igihe yishyikirizaga 23 ngo ntabwo yari azi ko azoherezwa mu gihugu cy'u Rwanda. Amenye ko agiye gutaha ngo yagize ubwoba bwinshi, kuko yari yarigishijwe ko nasubira mu gihugu cy'u Rwanda ko bagomba kuzahita bamwica. Ariko ageze mu gihugu cy'u Rwanda yavuze ko yitaweho kandi yahawe amahirwe yo gutangira ubuzima bushya nk'abandi banyarwanda bose. Yashimangiye kandi ko kuba ari mu gihugu cy'u Rwanda avuga ko ari ibyifuzo bye byaje kuba impamo, ndetse ngo ubuzima yifuzaga yarotaga kuri ubu ngubu yatangiye kubona neza 100% ko azabugeraho. Ni mu ruzinduko rwabo Ford yavuze ko baganiriye n'itsinda ry'abahoze ari abana n'abasirikare bagera ku 8, benshi ngo bari abahungu, ariko harimo n'umukobwa umwe. Bari bafite imyaka iri hagati ya 16 na 17. Abo bana bavuze ko babaye abarwanyi kubera ko ababyeyi babo bari mu mitwe yitwaje intwaro. 3 cyangwa se 4 muri abo bavuze ko ababyeyi babo biciwe muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Igice cy'ubutumwa bwa Ford yashyize ahagaragara kuri umwe muri bo, ndavuga abo bana, ntabwo cyagaragaye cyose mu nyandiko yatangaje. Ni nayo mpamvu nyine tutagomba gusuzuma ayo magambo cyangwa se wenda ngo tuyavugeho mu buryo burambuye, na cyane ko nawe yabivuze mu buryo buvunaguye. Ubu buhamya cyangwa se iyi raporo ya Yale Ford ishobora kuba yakongera ibibazo ku kwizerwa kwa protokole yasinywe na Fdlr ndetse na Tshisekedi. Icya mbere birerekana ko kuba bamwe mu barwanyi bataha ko bitahita bivuga ko ubuyobozi bwasigaye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ko nabwo bwasenyutse. Ikindi kandi ni uko abajenosideri bo muri Fdlr bashimangira ko bazarwana kugera ku munota wa nyuma. Uwarwaniye muri Kuri yavuze ko bemera ko kuva muri Fdlr bidashoboka kereka gusa kugeza igihe biciwe cyangwa se batakibaho. Nubuhamya wenda tuzanakomeza kugenda twifashisha mu bihe bitandukanye dushimangira ibirego by'igihugu cy'u Rwanda kuri guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ariko kandi tugana ku musozo wa 28 Nyakanga 2026, guverinoma ya DRC yatangaje ko igice cya Fdlr cyasinye protokole yo kwamburwa intwaro, gusezererwa ndetse no gushyirwa mu bigo. ICG yahise isaba ko ayo magambo ahinduka ibikorwa bifatika ku butaka. Gahunda isobanutse igihe cyo gushyira mu bikorwa iyo gahunda, uruhare rwa MONUSCO kurwanya ukudahana ndetse no guhagarika ubufatanye bwose hagati ya FARDC na Fdlr. Maze kuwa 14 Kanama Yale Ford yatangaje amagambo y'uwahoze mu ngabo zidasanzwe za Fdlr, wavuze ko uwo mutwe ubeshya igihe uvuga ko uzashyira intwaro hasi. Kuwa 15 Kanama 2026 Ford yashyize ahagaragara ubuhamya burambuye
burambuye bw'uwo mugabo. Yavuze ko yavukiye muri Kongo 96, ko yarwanye kuva 2022, ko yahawe intwaro n'amafaranga byaturutse kuri Tshisekedi kandi ko yajyanywe i Kinshasa kujya kwigishwa gukoresha za drone. Yemeje ko intego yabo kari ugutera u Rwanda, ko Fdlr yari ifite uruhare rukomeye cyane mu ihuriro rya Kinshasa kandi ko yigishijwe kwica abo mu bwoko bw'abatutsi, ariko ni nyuma yo kurambirwa ubuzima bwo mu mashyamba yishyikirije AFC M23 muri Masisi, agezwa muri Loni maze nayo imushyikiriza u Rwanda agera i Mutobo, aho yabwiwe ko azicwa nagera mu gihugu cy'u Rwanda. Ni naho avuga ko nyine yitaweho kandi agahabwa amahirwe yo gutangira ubuzima bushya. Ubu rero ikibazo gikomeye cyane ntabwo noneho kikiri ku nyandiko ya protokole gusa yasinywe n'abo ba genocideri na Tshisekedi, ahubwo ikibazo kuri ubu ngubu no kumenya niba abayobozi ba Fdlr biteguye kurekura abarwanyi bashaka gutaha, niba Kinshasa izahagarika imikoranire yose n'uwo mutwe, niba abakekwaho ibyaha bazakurikiranwa, nuko abazanga gushyira intwaro hasi bazafatwa. Ubuhamya bwa Yale Ford ntabwo busimbura iperereza, ariko nanone bugashyira ku meza ibibazo ICG yasabye ku bijyanye n'icyo bifuza ku bikorwa bifatika kuri Tshisekedi Chirombo, kuko protokole ishobora gusinywa mu cyumba cy'inama zihuza Tshisekedi na Fdlr, ariko ukuri kwayo kuzapimirwa mu mashyamba ya Kongo, ku ntwaro zizashyirwa hasi, ku barwanyi bazemera gutaha mu gihugu cy'u Rwanda, ndetse no ku miyoboro ya gisirikare izahagarikwa. Nibwo noneho hazamenyekana niba amagambo yo gusezerera Fdlr niba ari intangiriro y'impinduka nyakuri, cyangwa se niba koko uwo wahoze mu mutwe wayo udasanzwe yarazi icyo avuga ubwo yarebaga Yale Ford mu maso agakwenkwenuka aseka cyane, maze akamubwira ati barabeshya, bazarwana kugera ku muntu wa nyuma.